Sérieux sha, iyo ngiyo tutaza kuza ngo tuyifarike kuba duhombye do. Umve, ariko anajegeza n'utuboro. Nta muyisilamu, nta muyisilamu man utinya amadayimoni. Twe tugende tunamuvugishe. Do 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 do, ahubwo ntibamuteze, ntibamuteze bya bindi bajya batega abantu ngo ni biki bituma atahava. Nese ko hakiye akaba akibikora? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yewe yewe, ntabwo ari kuvuga pe. Yewe yewe, kuri ngaha ku muryango se, kuri ngaha ku muryango, cameraman wari wagiye nabonye byinshi ibi ngibyo. Kuri ngaha ku muryango, yewe, kari kunzenguruka se. Cameraman, ukwepe bro, kari kutuzenguruka. Niko kuri ngaha ku muryango, mayi nawe yaba katangiye kunzenguruka, kari kunzenguruka n'umuntu. Yewe. We, uyu muntu usaramara icyahara. Ntabwo mumuzi se? Mwaramutse. Mwebwe se muri bande? Mwaramutse neza. Twebwe turahuruwe, turahurujwe, duhurujwe n'abaturanyi bawe. Uyu muntu ntabwo Ye muzi? Baba we, uyu muntu ntabwo muzi. Yari yaramariye abana banjye bose barashije. Mwumve yuko nta mwana n'umwe nkigira. None se byagenze gute kugira aze aha ngaha? Amacurakuzi yajyaga araracuragura iwanjye. Karimo nkayoberwa kunzenguruka se. Ibyo ari byo ntabwo mbizi, niba ari ukuba bameze ntabwo mbizi. Ese ibirozi byo ntibava bimfata Ubwo kunzenguruka? Yo, what's up, what's up, it's your boy Murundo Just Personal Plat. Nyitina mu rugamba itagati katese mwana gade nubwo umuyaga meti so meti original. Nkuko nabyiyemeje ikenge ku muriro ntagukuraho. Reka nkubwire ngo twigira tunonerwa kireka iyo twigirishije wa mugani wa muhungu wacu. Aya masaha, aka kanya, ndakeka ahantu mubona turi biraza kubatera amatsiko atese hano hantu bari mu biki, bari mu biki. Reka nkubwire ngo wakoze subscribe kuri Gari 250 uri agaciro ntangiye, nawe utarayikora simbukiraho uyikore kugira ngo ubashe kubana natwe kano kanya. Icyo nakubwira, nabwira ngo komeza ugendane natwe kugira ngo kino kiganiro urebe iyo bigana. Iyi saha ahantu turi ndahantu hateye ubwoba cyane. Twaraye tugenda ijoro ryose, none birangiye tuhageze. Twagenze ijoro none turahageze, n'ahantu mu bishyamba cyane. Hano hantu bahitwa ngo iki? Sinzi n'ukuntu bahitwa, ariko amakuru dufise hari ibi bintu ngo byabaye mwazi no quartier. Ibyo bintu twe twifuje kubibona tukabigaragaza n'abakunzi bacu kuri Kigali 250. Reka komeza ugendane natwe kugira ngo tugende. Naje ndi kuri telefone batubwira ngo ni ahantu ngo turatambika, ngo ahantu ngo mu kayira ka Kirundi naho k'ikinyarwanda bigira ikirundi karimwe imiyenzi n'ibiki n'ibiki, ariko ndabona nahageze. Ubuse ndamenya ari hehe ko narimo ndi kubona none nabuze n'ahantu nkatira, nabuze n'aho ngira iki nibyanka tubisubirire. Ko ndi kubona, reka nze muhamagare umujama. Aragiye kuzimenagura. Mpamagare umujama ndamubaze neza, mubwire ko nahageze kugira ngo anyobore, kuko ahantu yambwiye nahageze. Reka nze namuhamagare kuko nje ndi kuri telefone, ariko ngeze aha ngaha mbona inzira zirameranye. Kandi namuhamagara umujama naje n'ubundi ari kunyobora, mubaze niba nahageze, ngasanga uwo muntu uje kureba yagiye. Mane dufashe tuze tumushe. Yo bro, bimeze bite se? Sawa. Mane, ahantu ndangiye ngo ndazamuka ngo mpite nkatira mu kayira k'imiyenzi n'ibiki n'ibiki, ndakase mugeze ahantu mbona kanshiranye, mbuze aho njya iyo njya niyomva. Reba, zamuka uwo muhanda ahantu ubona niba watambitse ahantu hari imiyenzi. Imiyenzi ndayirimo ndayirangije, ahubwo mbonye inzira indangiranye, mbuze aho njya niyomva. Zamuka aho gahanda urimo urareba rero, kazamuke. Nzamuke mu buryo hano hantu ndeba hajya mu bipangu, kandi basa ahantu hazamuka hajya mu bipangu by'abandi. Oya we, zamuka ni aho ngaho umuntu yabana bimeze nabi. Ndasohotse ngiye kuri toilette. Mutamubona rwose, mugiye mudutabare. Aho hantu uri kurambwira ngo nzamuke, ndi kubona umuntu nazamuka azamukira mu mazu, nta nubwo wakomeza. Wihangane, ihangane, zamuka nyine, nawe nugera aho ngaho urahita umubona. Ndahita mubona. Eh. Biri sérieux man, ari ku muryango, ariko arakora bya bindi bakora niba ari guca no gukinda. Umva, ari ku muryango, yateye tudasinzira. Ebana. Hajya bijya biboro, ntabwo bijya bifata buri muntu wese kuburyo natwe rero biduhemukira. Zamuka gira vuba. Cameraman, tugende tugende. Sawa sawa bro. Cameraman, ube tayari, ube tayari kuri kamera. Wasanga bino bintu natwe duhagarare kure mu kubireba. Ese ahantu avuze ni hehe? Urebe urebe urebe, ngo tugende tugende. Tugende numvisha ahantu kiri gusakuza, tugenda neza ikintu shiraho kamera do twegere turebe, komeza ufate amashusho twegere. Nta muntu w'umuyisilamu twegere, siko nta muyisilamu ujya utinya ibintu by'amadayimoni, ndetse tukagenda mana igihe genda umuyisilamu, nta muyisilamu utinya amadayimoni do yashaka kumubona uriya muntu wariwe wanasanga tunamuzi do wa mutipu usibye ko biri seriye ibi ngiyo tutaza kuza ngo tuyifarike kuba duhombye do. Umve ariko anajegeza n'utuboro. Nta muyisilamu mana utinya amadayimoni, twe tugende tunamuvugishe do. Ahubwo ntibamuteze bya bindi bajya batega abantu ngo ni biki bituma atahava, nese ko hakiye akaba kibikora. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndegera nta muyisilamu ugira ubwoba mani, gusa uzi ko yagumye hamwe bro. Yewe umuriro uri kwaka kabisa. Yewe ntabwo ari kuvuga. Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yewe ntabwo ari kuvuga pe. Yewe kuri ngaha ku muryango se, kuri ngaha ku muryango kameramani waraje nabanye byinshi ngibyo. Kuri ngaha ku muryango yewe kari kunzenguruka se, kameramani ukwepe bro, kari kutuzenguruka niko kuri ngaha ku muryango mayi nawe yaba katangiye kunzenguruka, kari kunzenguruka n'umuntu. Yewe gusa hano hantu barabizi ko n'umuntu ari ku muryango. Yewe aragiye tumukurikire kamera, tumukurikire turebe yarengerera. Nese mayinga iyi boro rero kamera batwigendera ino bintu natwe atabidusigira usabura kugira nta muyisilamu ugira ubwoba. Yewe kamerama Dani uno hano hantu uriya barabizi koko. Yewe nk'abo ngaho sha basanga ari umuti wakoze uyu muntu buriya se yaje aje gucuragura. Kamerama barakinguye. Yesu we, uyu muntu saramara icyahara. Ntabwo mumuzi se mwaramutse? Mwebwe se muri bande mwaramutse neza? Twebwe turahurujwe n'abaturanyi bawe. Uyu muntu ntabwo muzi? Baba we, uyu muntu ntabwo muzi, yari yaramariye abana banjye bose barashije, mwumve yuko nta mwana n'umwe nkigira. None se byagenze gute kugira aza aha ngaha? Mbega nabonye bigeze ku mugabo wanjye, nawe yararembye yenda gupfa, nibwo umuturanyi yaraje arambwira ngo agiye kundangira umuganga. Niho bacuraguza? Nibo bacuraguzi yajyaga araracuragura iwanjye, nkayoberwa ibyo ari byo ntago mbizi, niba ari ukuba bameze ntago mbizi. Ese ibirozi byo nava bimfata ari kunzenguruka. Ubwo rero muganga nibwo nagiye ampa umuti nyanyagiza aha hose ngenda mpashyira, arambwira ngo naza. Wowe ushize he na he? Nawushize hano hose hano. Naho namye nkandagira naho ibyo biti bireba. Muganga yarambwiye ngo ntago byamfata ngo nzasohoke, ngo nimwumva nzasohoke. Aho namye nkandagira hose imiti irahari naje mbona ngo biri mufate. Hose narayihakize. Twe nta kintu turi bube. Nta kintu kiri bube, muganga yarambwiye ngo naza ngazafatwa ngo ntago bizi. Ubu none se ubu kuva ntago ashobora kuhava, muganga ntamuhamagaye ngo agaruke. Mwumve ko umugabo wanjye yararembye mbega yenda gupfa. Ubu uyu ni ba bantu bajye bacuraguza. Ubazahava ari uko muganga. Kamera mugaragaza neza amaso rero. Siko wagira ngo diamond we. Akaza akabona kuhava. Nese ntago warubize ko kiri ku muryango? Ntago nari mbizi, ntago nari namwumvishe. Nese wamufashije. Niyo baragwaye imiti yo kumuvura kugize imana kumubona mufashije akahava. Ntabwo nuko guhamagara muganga. Ubu nago nta miti bagwaye. Nta kintu nge nakora. Ni muganga ugomba kuza. Ubu utakintu ukoze byaguma kuguko paka n'icyumweru kigahera. Iminsi yose. Uzi ukuntu yamariye abana. Mbese uri kumureba ubona utamuzi? Ntabwo muzi, simuzi. Rimwe nibwo nigeze kumubona yinyurishwa aha nijoro ngira ngo ni nk'abaturanyi yaje gusura. Wari kumubona anyura aha ngaha? Namubonye rimwe. Mbese wagize ikintu ukora akavanga hako? Njye nta kintu nakora usibye guhamagara muganga akaba ari uza akabikora. Ntabwo nabishobora. Muvugishe wumve. Aravuga. Navuge n'ubundi abicuragura avuga. Ntabwo ari kuvuga. Wamuvugishe se wabimuteje ko wasanga arakuvugisha. Ubu yamvugisha yaranyiciye abana yarabamaze n'umugabo wanjye ashaka kumwica. Nose umugabo wawe nawe aragwaye? Yararembye yenda gupfa bari mu buriri. Ubu yaraje gufyondora n'umugabo. Ubu wasanga yaraje ngo amwice burundu nkuko yamariye urubyaro. None se ubu biragenda gute kugira ngo avanga cyane se? Ndahamagara muganga. Muganga niwe uzaza akahamukura sinzi icyo ari buzakora niba. Mwagerageze mukamuvura kugira tumuganirize tumubaze ikintu kibimutera kuba. Nuko hamagara muganga nyine reka nze ndebe nimero ze muhamagara. Arahita agera kano kanya. Muganga araza. Umugabo wawe sesa rengo to araryamye yenda gupfa nimuze mujye kureba yenda gupfa yararembye mbega ameze nabi cyane. Ashoboye kuvuga basi kujye twamuganiriza. Ntabwo abasha kuvuga kuko no kumuha ibiryo ntabibasha. Ntusegare gutera aza konyegera. Ukamushyira mu kanwa. Ese umuntu ko ushaka kumuvugisha kugira ngo tubashe kumaza ikintu kimutera ibyo bintu byo gukenera kumara abantu biraza kugenda gute? Bavugishe muganga akahagira niba muganga ari ugomba kumugomba. Ubwo nyine ndahamagara muganga ze namwe muraza mwirebera ukuntu yagize umugabo wanjye. Yamugize nabi yenda gupfa abana bo bose yarabishe yarabamaze. Sha bigende kubona bikomeye cyane. Ese uwo muriro ntago urangira? Ntago mbizi n'ubwa mbere mbibonye najyaga numva araracura ahonda amaguru sinzi n'ibindi bintu. Mu muti mwateze aha nivyo byo kumurira umwakira ku mutwe navyo biremo. Ubu ngubu ni uwo muti muganga yampaye wenda ni uri kubitera. Uyu miti ni yaba yazanye. Ese ubu bari muri iki ngaha kugira ngo umuriro ko uri kuraka byanyabe? Ntago mbizi ahubwo sinzi n'impamvu tumubonye kuko muganga ubundi yari yambwiye ngo nta muntu umubona ngo yumubonye arashaka kukwica. Wa muganga ko nyumva abantu bacuragura nk'aba ngo kumureba byonyine ngo bibazo nawe wamubonye. Ko nta kintu impamvu nta kintu muri kuba nuko muganga nyine yampaye iyo miti ambwira ko nzamufata. Ubu niyo mpamvu atari no kuturwanya ngo ubundi arwana ashaka kutwica. Nizere ko muganga yakubwiye ko nta wundi muntu bishobora gufata usibye. Oya ngo nta wundi muntu byafata usibye we ubwe. Kuko msogo abantu bose kuravuga bije twaciye. Yaramwizeye. Nese wadufasha ugamagara muganga akamukura ngaha abaturanyi bataza kubyuka kabona ibintu nk'ibi ngibi wenda ko bashobora kugira ubwoba. Nukuri muze mubanze murebe umugabo wanjye ukuntu arwaye araryamye mu cyumba ameze nabi mbega yenda gupfa. Ni karimu nimwinjire mujye kureba. Turebe tumuvugishe ibintu byarakomeye cyane. Ameze nabi cyane aryamyemo hano mu cyumba. Ajyanye mu cyumba. Ni karibu twinjireyo. Ni karimu nimwinjire nta kibazo. Dore nguyu aharyamye yenda gupfa. Ashoboye kuvuga se? Ntago yabasha kuvuga ameze nabi rwose. Ko nzashigaye tufite ko ndebe bitoroshe. Muze murebe. Ko nza Kigali 250. Yewe mwaramutse. Muze. Ntago abasha kuvuga rwose ameze nabi cyane. Akabara gafite ko kuvuga pe. Ntako. Dufashe muganga hagira nga uriya muntu ave ku muryango abantu bataza kubyuka ngo babigiremo ubwoba. Sivyo? Hamagara nese ko abantu bashungire wahamagaye muganga abonye ko abantu bamaze kuzanga. Uyu mwaramutse. Mwaramutse. Ego. Nimugire ikibazo ibi ngibi bigiye kurangira. Mutuye ngaha? Turabaturanye. Uyu muntu bino bintu uyu muntu muramuzi? Ngiye nari muzi hano muri quartier gusa. Atuye mazina quartier? Atuye hari hepfo. Hepfo hari yakwicaye hano hafi. Ibi ni ibiki? Bro bimeze bite se nawe? Nabibona kuva nabaho da. Utuye hano? Ibi ni ibiki? Abantu nk'aba ngaba uzawitwa ngo iki? Mama wahamagaye muganga akagerageza agakora n'umuntu n'abantu bakareka gushungera. Reka nze nibwo twabibona. Uyu muntu wese mwebwe ngaha muri kati nta kibazo na kimwe mwari mufite. Uzabona kitahari. Kuko urabona aha ngaha uyu muntu kuhagera yaratumwe byo gucuragura. Nibwo nabibona. Gusa na n'ubu ntaragera avuga yewe. Yewe ari kwivugana. Ntabwo ashoboye kuvuga ngo asohore umwuka. Nibwo wabibona? Nibwo nabibona pe. Ubu se ko ndeba niba wawe n'ejo bundi naho wazabibonye. Wazabibona. Mama wahamagaye muganga? Muganga namuhamagaye yambwiye ko ari mu nzira ari kuza. Nese ko ubona hakeye muganga yadufashije kuko akahagera. Agiye kuhagera arambwiye ngo nimihangane araje. Muganga ntayahageze kubera ikibazo biteje nuko hari bagire vuba muganga. Hari abaturanyi hano bishobora gutera ubwoba. Sibyo? Muganga ari kuza ni uyu muntu rero yaje ati uteza amarozanga mama ko famiye yarangiye. Yikoreye n'umuriro. Ni umurozi pe umuntu wikoreye n'umuriro. Ego nawe n'abaganga niyo yatumye umuntu byanga akavanga kandi byabutuma. Umuganga ni umuhanga pe. Bagire vuba. Mama ageze hese. Muganga yaje do nguriya yanije nguriya. N'uyu musaza? Nguriya. N'uriya musaza? Uriya musaza niwe muganga. Uriya musaza niwe afite imiti ituma ibintu bigenda uko nguko. Twegere muganga tumumvugishe. Muga, muze mwaramutse. Aho neza. Wadufashije bino bintu bikava mu nzira muze. Wowe hano waje kumara iki? Naje hano kumara iki? Naje hano kuroga uno muntu wa hano ndamwanga. Umurogo umuhora iki? Ndamwanga garangiranye ari gutera imbere vuba vuba ndamwanga ganice nicyo cyatumije nza kumuroga. Nese ngubu urahava bigenze bite? Wafashwe? Nafashwe sinashobora kuhava bahanzanze. Najyaga ndahaza nahageze saa 8 none ubu nahagumye. None wafashwe? Nafashwe. Wadufashije akavanga ko uriko uratera ubwoba abantu. Ubwo se ngiye kugomba iki wanjye ndebe ko nkukure hano. Urampemba amafaranga miliyoni zingahe? Miliyoni nabona ubwo sinzahagaruka. Maze mukuye hano mugiye dufashe abanza ave ngaha. Ese kuko bimushira mu kanwa mbere no mu kanwa babimuzemo kugira ngo bimufate. We ikirozi. Ese muze kuko ngamwitaboneye ikirozi ubundi gukora ibintu nk'ibi ngibi buriya ntabwo uri umurozi. Nje ntabwo ndoga ndarugora. Ese umuntu arogora ataroze? Harogora muze. Ndarogora ntabwo ndoga. Byose bigaragaza. Warogora se nta harogora umuntu ataroze? Wa murozi we. Uzongera ugaruke hano. Nzagaruka. Mbese n'ibiki uri gukoresha? Nibyo ngoreshaga ndi kuroga. Uko atari kuhava muze? Mukoreye ibyo ndabona hano kuri mubyeyi arangiranye. Ese ko umuriro utangiye kugabanuka muze nawe niwe wari wawumuteje? Ko umuriro ndimo utangiye kuzima? Ko n'umuriro utangiye kuzima. Kuzima. Yego ko. N'umuriro niwe wawumuteje? Ndamuganga hura. Ese ko atari kuhava kandi twifuza ko ava ngaha. Rwose ngaravura cyane. Ngaravura ahubwo namwe uzarwaza cyangwa uzarogerwa azambwire muhe nimero zamuhamagare ngazi kuvura pe. Gakura imiti yo za Tanzania niko bambwiye simbizi mwamubaza. None wamubaza wadufasha kuva ngaha tukagira ibarizo. Dufasha kwenda ngaha rwose. Nzongera kuroga. Ntabwo uzongera kuroga. Ngaho ugenda asubira iwanyu aho wakuye ibyo bintu byawe bijyanye. None se umva se amakuru ni meza. Noneho byakunze kavuga kamerama. Nese kuki waje guhemukira abantu nkuko nguko? Barangiranye. Baragukiranye se wawe nawe wakeneye gukira ukoresha imbaraga zawe. Oya barangiranye ndamurebaga ngumvise semiraje niyo mpamvu. Utuye ahagana he? Uyu hano hepfo. Ibisibyo ni Famiye ibyo ndogeshaga. Uje ngaha kangahe? Buri munsi ndahaza. Famiye yabuze ubifitemo uruhare nabyo. N'umugabo we ninjye umuroga. Nawe. Uranabyemera ngo n'ubwo nijye umuroga. Umurozi kaminuza. Aranabyemera ngo umurozi kaminuza. Ariko sinzagaruka. Ngaho genda tuvira mu rugo. Sinzagaruka. Muze wababigenje gute kugira ngo ibintu nk'ibi? Ni umuti wanjye nakoresheje. Kumva ndi umuganga mfite umuti ukomeye. Mereza umuntu nkuriya ukamufatira aho yaba yaje kuroga. Ku buryo aza umuntu akahaguma akahaguma ntahave. Uriya se nimumubonye. Uriya muriro se ko mbona wowe ufite ibyo ukoze ugahita uzima. Uriya muriro nawo uteye umuti kugira ngo uguzime nyine abone uko agenda yo katsinda. Mugabo buri muntu wese ufite ikibazo nk'iki ngiki mwajya mumpamagara. Ku buryo umuntu yaza gucuragura nka kuriya mu gitondo kaza kumusaka umuryango. Nkamusangaho. Umuntu wari wese wamufasha ibintu bikagira bikamera neza. Cyane nk'abagabo. Kujye binteye ubwoba. Umuti wanjye ngukura ahantu kure. Uba gukaze nakuye muri Tanzania. Se ntago ibintu nawe ntago waruga umuntu. Oya ntago namurugo. Ubu nkubwiye nawe ukawantera imiti. Namurugo. None se muze ko nshimye uyu murozi umunkuriye hano none ubu ngubu uramfasha iki kugira ngo n'umugabo wanjye akire? Wari wambwiye yuko nuza ukamufata ari bwo uzamu umuti ngaho umugabo wanjye agakira. Kuki utamubanje kuvuza umugabo mbere kugira ngo nyine muzehe yaraje ampa umuti arambwira ati uyu murozi ntago yampa umuti ngavura umugabo wanjye umurozi atabanje gufata. Umuti wo kuvura umugabo wawe ugomba kuboneka ari uko umurozi wari ufite gahunda kubaroga. Ubwo uwo murozi nyine amaze gufatwa nibwo yari yambwiye ngo azampa umuti n'umugabo wanjye agakira, nari nanamusabye ngo azamunsirikire ntihazagire umuntu wongera kumuroga. Zadufashe ibyo bintu se ko nabonye none amafaranga naguciye aho wasigaye imboga ari he? Amafaranga wanciye nayo ari buboneke ariko umuti umugabo wanjye akire. Yego ndi buyaguhe. Jya kunyereka uwo murwayi ndebe. Tugenda rwose umumpera umuti ameze nabi. Kanza Kigali 250 ndabona rero ibintu byose byafashe umurongo. Muze arahita akira kuko nabonye adashoboye no kuvuga. Arakira kubyo twamuvugisha akavuga. Nakarenge mwa mwana baroze muze. Umuntu unyangura aho umuti umuntu ngahita akira. Arakira arahaguruka. Kamerama ugaragaza kimwe ku kindi. Tubyirebe natwe turi kuri tele. Murebe rwose nguyu dore uko ameze ntabwo abasha kuvuga. Ndamuha umutungo yahaguruka ubwo muruzi nanjye amaze kumubona. Uramumute akire. Akire. Ese kuki utawavuye umuntu mbere kugira ngo ndegwa nibazo nki dore karamutamika bya bintu yatamika umuntu mu kanwa. Ivyo bintu bivura abantu bose. Uganga bukari ubaganga ngo n'ubutetabuze gutumenya munda amazi gwa nkari gukamukora kwa rugende nguma musimura muko ntawe ugananye kugira Imana. Ngusabye mu gitondo ngusabye n'umugore ucunguta twicira umuntu. Muze umugabo wanjye utamwicira umuntu ivyo bintu kuramushira mu kanwa. Ntabwo arapfa. Ibyo ni magambo yo kuratongera twicira umuntu. Muze waretse. Mama wamujije ibyo nikarakora. None se urareba biragenda bite ko ndeba wamujije ibyo nikarakora. Muze. Ese kari gushikagurika. Mama wamujije ibyo nikarakora ko ndeba ari mu byondora. Nese ho kugira ngo apfe nyina ntiyamuvura reka turebe. Nese ibyo nikora atuma asambagurika nazo ko umuntu atabivuze nagiye gupfa. Nese katanegukaga gatoya. Ibyo nikarakora ntago ari dodo. Ibyo bintu ni bibi. Muze ucungana niyo miti kurasiga umuntu adahura n'ikibazo. Ntabwo ntawugananya kugira Imana. Mama nyamara bino bintu wamukoreye yeguka wenda agakini nibwo ari gukira. Aricaye. Yewe. Mutangiye no kuvuga. Yewe. Waramutse. Kumva meze. Ako bino bintu byaramaroze nabyo. Namaroze bamuteje. Namaroze kuko ntiyabashaga no kwegukana gato. Wumve ko no kumugaburira nta kintu arya nuko umunombera nk'uruhinja n'amazi nashyiraga ku kayiko nkamugaburira nk'uruhinja. Cyanuze ko biri. Yewe. Mbega wumve ko yari ameze nabi cyane. Ahubwo yari yaragiye kumunogono yari yagiye. Niko. Yaramurangije. Yewe. Atangiye no kuvuga noneho. Mzee. Utsuko mufite imbaraga zikomeye cyane. Cyane umuti wanjye. Siko umuntu bya byasuka nica byasuka navuga. Ubu ngubu se mukanyaraza ko ari kuvuga. Cyane. Yatangiye no kuvuga ahubwo. Agakumara. Yewe. Mzee bamuvugishije tukumva aho. Umva. Waramutse. Kuri biraka. Waramutse. Ibintu ngo biraka. Shari ni muganga waje arimo araguha umuti humura. Waramutse. Yewe. Do. Shari ihangane ni muganga waje nta kintu. Agira imbaraga kandi atanabyuka. Ni muganga waje humura. Ni muganga waje nta kintu uri bube humura. Muze birarangira gutese ko ndeba atarimo gukira byanyabyo. Ese byashita bishoka bimuvamo ariko bigenda bivamo buhoro buhoro. Shaka nigendere. Koma amashyi madame, koma amashyi. Muze nukuri kw'Imana urakoze Imana iguha umugisha. Icyo uzashaka cyose nzakiguha kuko umvuriye umugabo yaragiye gupfa neza neza. Urakoze cyane Imana iguha umugisha. Muze siko bya kamara twisohokere. Dusohoke. Tiyambere kuri muze. Muze ntonyegere tanze ibyo bintu. Buri muntu wese wamufasha ngo namufasha nkamuvura agakira nicyo nshinzwe. N'umuntu ashobora kuba atari mu Rwanda. Namuvura nubwo yaba ahantu yaba ari hose. Aho ari hose. Uvura indwara zimeze gute mu ndwara zisanzwe? Mvura imigereko, mvura imigereko, amashitani. Imigereko ni iki? Imigereko ni ibintu bizanwa n'abari b'abacuraguzi. Bakaza bagacana ibintu bakabyina, bakavuga ngo singusaba ibishyimbo, singusaba ibijumba, ndagusaba amagara yawe. Umuntu agahita afatwa bitewe n'uko aba yaragize ibyaza kumutega ku rugo, mu rugo iwe. Izi ni indwara uvura n'izihe? Izindi ndwara mvura abagore bamanikiwe, nkavura abantu barozwe ubutamikano. Muzeni izo ndwara zonyine uvura nta bindi bindi ushobora kuba wafasha? Yewe mvura uburyo bwinshi. Umuntu iyo bamuroze ndamuvura, ari imigereko, ari ibitamikano, ari nka biriya uriya murozi yari yazanye, uriya mucuraguzi, ndabivura bigakira. Ikindi mvura nk'umuntu wananiwe kuba yatera akabariro. Umuntu ananiwe gutera akabariro? Bano bagabo badafite ubushake urabimufasha? Ndamuhereza umuti wanjye akagira courage. Nyuma yaho mvura mu buryo bw'ababyeyi bananiriwe kubyara, barabamanikiye kwa kuntu umuntu yabuze urubyaro, baramumanikiye ku mani, uwo fresh akabyara cyane, nkamwerekana nkerekana umwana bakampemba, wahinga ukeza. Mu bintu uvura byose nk'umuntu abaye ari nko muri Amerika cyangwa ahandi hantu ariko atari hafi yawe, ukoresha ubuhe buryo ku buryo iyo ari ahantu kure nko muri Amerika nangwa mu Buganda nangwa akaba ari nko mu Burundi, nge ndabatuma bakanzanira ifoto ye, bakayizana mu ntoki aho no kuri WhatsApp birakunda. No kuri WhatsApp biraza. None umuntu namara kubona ya foto akaba ariyo mvura nkaba ndi kuvura wa muntu yahari. Agafoto kuri WhatsApp cyari babirangiye umuntu umufise cyane nk'abagabo. Muzegeye uraza kuma nimero yawe turayishaka ku kiganiro, buri muntu wese ayifate, umuntu ufite ikibazo kugira ngo nzi ko ari cyo nshinzwe, umufashe. Ko ari cyo nshinzwe, ko nabyigiye. Navyo haba amashuri yabyo. Imico karande ababyeyi barakwigisha, ukajya uvura nyine. Iyo papa wawe yavuraga nawe ugomba kuvura ugakira. Papa wawe yari karondora mu bintu nk'ibi cyane. Uri ibintu bukora ko natubwiye ngo wanabyigiye n'ibiki n'ibiki, ufite ikibyemeza? Ndagifite, mfite uburenganzira, mfite ikarita. Ufite ikarita yabyo? Yabyo y'ubuvuzi gakondo. Ni ubwa mbere ahubwo ubwa mbere mbibonye. Muzehe bya bintu bye biri karite, ntabwo ari bya bintu byandi babesha. Ufite ikarita bya nyaca ngo kutubesha kandi usanga agiye kuyibura. Ikarita byanga byakunda nose ujye urayigendana nka ID. Izo ikarita arayibuze noneho. Ikarita yanjye ngiye. Siko ikarita ifite bya nyabyo. Ashaka byabirizeye kabisa. Muzege ikintu ndi bukore nkuko nabivuze, nimero yawe urayima tuyishiye ku kiganiro, umuntu wese azagukenera cyangwa afite ikibazo runaka aza kuvugisha ikibazo se umuntu wese umufasha. Nta kibazo nicyo nshinzwe. Muzege nabwo ngo wakoze cyane kudufasha kuva no muntu ahangaha, ko ndabona byateye akavuyo cyangwa se byateye ubwoba abaturanyi b'uyu muntu. Ikindi nacyo kuntu uvuye muntu n'ukuntu atavugaga ni iby'agaciro, wakoze cyane kabisa. Ntabwo twahagara wenda kugashimira runaka bazaguha cyangwa se bari buguhe, ahubwo ikintu ukoze ni cyiza cyane kutuvurira umuntu. Byiza kuba mushimye no kuba umuntu yegutse. N'ikindi gihe muzongera kubona aho umuntu bamugiriye nabi mujye mumpamagara. Nze wakoze cyane, reka mbwe no kurikirana Kigali 250 abonye icyo kigana guhera ku ntango kugera ku musozo, nawe no agaciro ntangere. Uri ufate no nimero ugira ikintu uvugisha muzehe kugira ngo nawe agufashe nta kibazo runaka ufite, kugira ngo nawe ubashe gukemura ikibazo cyawe. Wakoze cyane, agaciro ntangere. Ciao ciao.